Twinjiremo neza mu by'akazi kawe. Ni mama cyangwa bampinduriye? Shanjye ni fresh kabisa. Mama, mfite igitekerezo. Are you serious? Uko byagenda kose Cedric ngomba kumurimbura akava muri ubu buzima. Nta kuntu yakinjirira just sister bararya. Cyangwa ujya. Come in. No. Babe. I'm fine. Babe, kuki uza utambwiye? Baby, nareke kugutungura ngo nareke byati. I miss you. Baby, to be honest, numva nshaka kukubona. Babe, umeze neza. I'm fine. Urabyibushye, wabaye inzobe. Mbese chérie, wari umeze ute? Baby, nari meze neza. Nanjye meze neza. Mbese bya bibazo byararangiye. Baby, bigenda gake gake. Umeze byararangiye. Mbese kari guterana. Yego. Nazanye. Ko nzasanga barataye kandi gift naguhaye. Oya. Uzi ko niyo ngiye kuryama ndakaraba. Yego. Dukundane, nitumara gukundana azajya aba amafaranga yo kunyita wenda yo kunsukisha kugira bite kumunyemera n'ibindi bibazo binazanye. Amafaranga yose nagiye rwashiri ni ukuri kw'Imana uko ayo magana ko nayaguha. Babe, naryaga amafaranga y'umuntu ngiye kunyinjira. Ntabwo njye nta kintu cyahise kijya hagati yanjye nawe, ntabwo namukundaga ntacyo, ni uko yankundaga gusa. Icya mbere ko nakemuraga ibibazo byawe. Mbwira nyine wari umeze ute? Meze neza. Gusa ikintu nshaka kukubwira. Mbwira numve. Ndashaka ko tujyana gusura umuntu. Indi ubwo ni Ni gato. Ameze ute? Ameze neza. Mbwira nyine neza se gusa. Urashyushye mbwira twumve. Ubwo urashyushye tugende. Mbwira. Kora icyo ashaka cyose uragikora. Atazanamo ibintu nyine bikabije. Bikabije se ni ibi. Mbwira. Hari ikintu gikabije utazi. Ega hari ibintu avuga ukavuga ngo wapi ntabwo nzakunda. Kirenze avuga gusa n'icyo agusaba cyose kivuga. Kandi Babe, nkakemurwa ibibazo bigakemurwa n'amafaranga y'umwinjira. Wahise yarankwitaga bisanzwe gutya nawe watereta umuntu bisanzwe. Njye ribarambwira ko nkunda nanjye nkamushimira nkunda afite ikibazo. Sibyo? Nta hantu nakura amafaranga yo kujya kumufasha. Kandi mbere uriya muhungu dukundane, nitumara gukundana azajya aba amafaranga yo kunyita wenda yo kunsukisha kugira bite kumunyemera n'ibindi bibazo binazanye. Amafaranga yose nagiye rwashiri ni ukuri kw'Imana uko ayo magana ko nayaguha. Babe, naryaga amafaranga y'umuntu ngiye kunyinjira. Ntabwo njye nta kintu cyahise kijya hagati yanjye nawe, ntabwo namukundaga ntacyo, ni uko yankundaga gusa. Icya mbere ko nakemuraga ibibazo byawe. Niba ushaka guteka uteka urye. Oya, njye nzamara iminsi aha nzaba ngutekera ateka uno munsi narira. Nta kibazo. Mbwira nawe umbwire ngo numvaga ko nakora. Baby, ko utabimbwiye. Ntabwo nari kubikubwira gute? Oya oya. Birakaze. Baby, ndi guhangayika. Hari akantu nari ngiye nakubwiye. Umva rero nkubwire. Ejo bundi hari nimero yamamagaye nayizi. Noneho mwitabye nyine ndamubaza ngo urinde ko nakumenya. Atambwira ngo yitwa Diemisi n'umuhungu agiye wasiributse noneho. Arangije arambwira nyine ngo agiye kumuza n'umuntu n'umukobwa witwa Jessica ngo yamboneye akazi. Rero nanze nyine kujyayo narakubwira ngo ngire inama. Si wagiye wicara ukiga kujya kureba umuhungu no kungisha inama. Sina turashara cyari umuturage ntabwo bizashira. Oyambwira wowe fatirana ubwo atarisubira. Kunyura mu bintu byinshi. Ndabizi, ndabizi ariko nyine ndabasaba. Sinshaka ko baby, sinshaka kukubura. Shu, ujya urya seleri na tungurusumu ngo nabyo mbishyiremo. Shateka ndye bwakeye ndashonje. Ndabizi n'ubundi ku biryo we ko ukorera imbere. Twese sunzi ndabari imbere, gira vuba ntiwibagirwe mayonnaise. Nta kibazo sheri. Babe, nicyo gihe rero mbanze mubwire ngo ni wowe muntu nari nshaka kubona bwa mbere yose. Ntimenye gusubiza abandi. Yego. Ko nari I'm here for you, alright? Ubizi ko nawe ngukunda. Sinkurutisha abantu bose. Promise. Alo, Jessica nagushakaga. Amakuru umeze gute? Wari uri aho? Umeze neza? Yego. Kaze nohereze uza kugutwara. Sawa. Bosiko, ngwino mutume. Ariko iyo uza ukagenda ugenda gake wumva nasi wowe hanaguhanagura ibiki hasi mubiri we kuba waraka aho ntarakara uzi gutuma ubwo umuntu azi umutumwa akagenda yikwetura. Nase niba nari ndi gukora ubusa umva ni ubusa ni ubundi se yagiye arigenda udakora ubusa amabanga yo kugenda amagorana nabi ngambwira ibyo yashakaga kumbwira numva. Ariko ndavuga ngo ndagorana sinkwemba yanjye ntabyo uzi ngwemba amafaranga makeya. Sawa. Se ko umuhungu yumva umubiri ubwoba ikibazo ushaka kungana iki? Ndaje mani. Atari nanjye umuhungu byancanze umutwe uri kubonye kubera kubitekereza cyane. Ni ikihe kibazo se? Ni ikihe kibazo? Surabi. Ntabwo ubizi ko kutambesha. Nziki se kandi mpamagaye ngo nzombwiye nasugiye kumbwira. Byagoranye rwose. Kuziko nga mabija mbabarire nyine nta kantu kaba kanyuzemo nkanumana. Mbabarire kubabarira iki? Ako uba uva akakubwira wowe ni umusazi urintesha mutwe gusa. Mabija cyubuka ntago ari ukugutesha umutwe. Umva nyine bakwigwa mu gikoni ukaza uguhamagara ukize w'umuceri ibintu byose ngo ukampamagara urumva na izo stress mana zifite. Reba nari ndi koza amasahani iyo ni stress ya mbere. Sizo w'umuceri iyo ni stress wowe yose urayiyobewe. Ayiwe reka nkubwire ngiye muhemba yanjye nyabona yamvunye niba utabishoboye rero mukanisha umutwe uzagenze zane n'abandi n'aho abakozi bataba. Hari ikibazo rero kiri mu muryango wanyu kijyanye na Ramazani. Iki kibazo waba ukizi? Ramazani yambwiye ko hari umukobwa witwa Jessica Namuhaye akazi ko kwica umuntu, kandi Ramazani urabizi ko atabishobora, atanabikora. None Ramazani yarabimbwiye mbona afite ubwoba, nari ngo wamubwire ngo uze tubipange turebe umwanzuro twafata n'ukuntu twarokora Ramazani, ibintu bikarangira mu mahoro nyine bikagenda neza. Ramazani ngo agire ute? Ngo Ramazani yica? Namuhaye akazi ko kwica umuntu, umukobwa witwa Jessica. Ramazani nzi musaza wanjye? Cyane rwose. Ntabwo Ramazani ibyo bintu yabikora, ndumva ibyo bintu ari amatiku, ntabwo bishoboka. Ese urabona ngo hano koko ndi kukubeshya? Cyangwa ibyo bintu bishoboka koko? Uko unzi ibyo bintu se? Oya ntabwo ari ukugutesha umutwe, ngaho mama. Ndavuze ngo none aha ngaha ntukanyinishe, ihute. Wagenda wiruka umva ushaka utege moto yihuta. Genda uzane umuntu uri haruguru ku muhanda, ndamushaka byihute. Ihute se nyine bibe. Uwo muntu yahageze. Yahageze, mva imbere. Dore uko ameze. Utabeshye ntabyo yakubwiye. Ariko si koko, reka nkubwire uko uzi Ramazani atuje, urabizi n'ibyo avuga. Urumva yaba yarabimbwiye? Kari danger mwana. Mabuja umuntu wanumye namubuze. Wamuburiye he? Aho bari igicucu. Uri igicucu kiri uri n'ikigo giho. Nese mabuja ntari kumurota. Murota se uri Imana? Oya, none se kutambwiye ukuntu araba ameze. Nari kumenya niba yambaye bikini, nari kumenya yambaye. Ariko naho baranyobeye. Wabinjije. Ndavuze ngo none aha ngaha zamuka ruguru ku ipoto, urahasanga umukobwa wambaye ipantaro y'umukara, uri kumva neza? Wa gicucu. Yambaye n'agashati k'ubururu. Yihuta se nyine. Nese ngo urimo phone njyane nze kumuhamagara. Telefone si ngombwa, njye nakubwiye ko ari ruguru. We yambaye iki? Yambaye ipantaro y'umukara, uri kumva? N'agashati k'ubururu. Nta kindi yambaye. Ikindi si uragishinzwe. Ihute urava imbere se nyine. Dore ukwasi. Siko ibi bintu yambujije no kwibwira mama. Akaba ariwo mbibwiye kugira ngo ndebe ko umutekano waza, amahoro yagaruka. Ariko nkaba mbona utari gushaka kubyumva. Ibyo bintu bishoboka bite? Ngewe nubwo uri kwenga ntabwo mbyumva. Ramazani ntashobora gukora icyo kintu, ngende reka ngende kwibonana nawe. Ntabwo nshobora kubyumva. Anjyewe ndakubwira ngo ibintu birinda umuvandimwe wawe, wowe ukanga kubyumva ugahita undusha uburakari. Uzi ko ibi bintu yambujije no kwibwira mama. Mani witekerezo ugende umuganirize neza, kuko yambujije no kubijya hanze. None nari ngira ngo tubiganire neza, ibintu bigende mu mahoro mu buryo. None uranze akazi kanyu, ubwo ibindi bizaba kwaye. Sister wanjye reba mu nzu waza kumvugisha, reba no hanze hano hantu ntabwo ushaka kumvugisha, ni iki kibazo dufitanye njye nawe? Ubwo se nawe wagakwiye kuba umbaza icyo kibazo? Tiffany, nitwa Dieu Merci. Nitwa Sifa. Okay, nice to meet you. Same to. None se Sifa, kumbwiye ko nta kibazo wigeze ugira? Ariko mwana kiri kubitera ndakizi. Reka. Ituriya dufaranga kari rose ari kugushukisha. Nibeshyera undi mwana.